sibyo ni ukuvuga ngo umusoni yahoze atubwira ati ndi kubyumva no kugenza gute mu bimuhareba muri no kuhumva rwose. Haleluya. mwese muti zahiri ahoze ndeba abaririmbyi bahoze bicaye hariya ndebera abagabo bicaye hariya hagiye gusa ndi kubona abantu basaga bari mu muryango bateye ijisho ubona basaga bahoze bicaye none bagiye hariya umugozi bagiye kutwereka agashya birashoboka rwose kuko nta byashoboka ko hari icyo abantu bagiye kurya rwose. Yemwe muratwumva hari icyo mutufitiye najya se n'uwari maze mukakiduha abari hano hagati barishyuye nikora abarinzi bose abarutuye mwari mu njyana nziza bose barimo bazi imbere mu njyana nziza cyane.
Zikabona abantu muri korali oya namuvugisha kuva niba muri korali uzamwikira kandi navuze ngo bagire vuba ariko bageze kandi kugira ngo twumve ko ari korali neza sibyo reka ababaherekeje bose bari mu byicaro byabo twumve bataza kubatiza amajwi batubeshye icyakora gusanga neza nito tuzafasha kwishyura uko bimeze nambaye neza ndabivuze bambaye neza haleluya uko wabyemeze bambaye neza yego mikrofone gitize gitize ubu